Mu ngo zacu habamo amabanga menshi utabasha gusobanukirwa. NYD Film TV tukuzaniye inkuru y'umugabo wabashije kwigira impumyi kugira ngo azafatire umugore we mu cyuho, kuko yahoraga amuca inyuma. Ese byaje gukunda? Kurikirana iyi nkuru yacu wirebere. Ntabwo ndi kureba noneho mbanza. Ntabwo ndi Ariko kureba. Mufashe wicare. Sinumva bigenze bite se? Ejo numvaga ari kundya n'umutwe undya, ariko Ntabwo uri n'ikintu na kimwe. Oya, nta kintu uri kubona. Wamuhamagaye dogiteri. Nta kintu uri kubona. Nzari telefone. Ndabona nyita. Alo? We, Amaso yanjye kabisa. Ni ikihe kibazo se kibaye kandi? Ngiye kuba impumyi. Shawa, tubabarire wigomwe Kuba impumyi koko. Dusange mu rugo ntabwo Biri kwihutirwa noneho. Nta kuntu wareba umuntu ugufasha nyine mukamugeza hano. Nari ndi mu rugo, nari mfite ka off ho gatoya. Oya, ntabwo dufite ukuntu twagusanga ku kazi, ihangane uze. Ntabwo abasha kugenda. Sha, ararembye. Bitewe mfasha rwose. Ngwino umurebe. Shakira umuti d'amaso yanjye we. Reka ndebe ko nahagera, nari nicaye mu rugo. Reka nshyiremo ipataro. Nambaye ikabutura. Ubu nze gutya nyine uku nguku umeze. Sawa, urakoze. Sawa. Oh. Ihangane, araje. Naze we. Umva, ya mitwe nidacamo namenya yuko nanjye ntazi ubwenge. Buriya rero nawe buriya ngo yayagaye yumvishije ngo narwaye, ntabwo azi ko ari imitwe. Ndagufata tu, kandi na muganga twabipanze, urumva ngaragaze ko narebye ubundi sha, ufatwa tu, nzagufata, ntabwo uzacika icyo ngicyo. Noneho ubu niyemeje, namwemeje tu, urazi yuko narembye napfuye nashize, nza ndaje sha. Umva. We, nzanira ako gakapu ushaka karimo ibikoresho. Njye kureba umuntu. Ntazite ko wihuse, bigenze gute? Oya, ndaje, si ko umuntu aba ntabaje. Reka, urabizi akazi kacu ntabwo tuguma hamwe. Ndaje, utwara urimo ukora. Wowe komeza udukora, ariko ndahita nza. Sa, nta kibazo. Sawa. Kanze mukingurire. Dogiteri, ni wowe? Wayimubuze. Umurwayi yarembye, ni sawa. Wakinjira ukamureba. Reka murebe, ntarebe. Urabona ko mise nza uko nari ndimo mubwira atari ko meze se. Karibu. Ngo yafashwe ate? Shawe, byandembanye umuntu. Amateta, dogiteri yaje se? Dogiteri yaje. Ewe dogiteri. Shawe. Ubu ntabwo arimo andeba. Dogiteri we, amaso wapi? Shawe rero. Meze biteze. Umva, uraho ndebera rwose, amaso bimeze nabi, umva. Ariko iyi ndwara se turamenya? Umva, simbizi kabisa. Umugabo ariko anywa inzoga nyinshi. Oya, naganywa inzoga nyinshi. Oya. Kuko ndumva amaraso n'ubundi arimo inzoga. N'arimo amajyani tuba Gusa yaba yazinywereye he koko? Yaba yazinywereye he? Ariko iyi ntabwo ari ngombwa. Dogiteri we, ndebera iby'inzoga byihorere bana, ndebera njyewe. None se byagenze bite? Manze musobanurire nyine. Umutwe. Oya, asohoka ejo umutwe uri kumurya. Ni umutwe gusa. Afite n'umuriro none. Asa n'ijya none. Inkoko none y'amazi. Sinkiri kureba. Komeza. Sawa. Turebe. Hari n'amaso aterwa no kutarya imboga. Ujya umugabura imboga? Ubwo turya imboga. Oya. Nzanira igitambaro gikonje. Kiri mu mazi. Ngirira vuba ahubwo, gira vuba. Sawa. Ubuzima bw'uyu muntu. Unyizane. Gahunda ni gahunda, uhite kubisinya neza. Umva, njyewe- Byose ubirangize. Ikindi kintu- Mwemeze uburyo ki nyine byarangiye. Byose. Ubundi gahunda yawe wowe ntugire ubwoba. Mva hano mobile money, mobile money yanjye isona Ntugire mpita nimera ikibazo kuri neza. konti yawe ndahita. Ese ako gatambaro wakabuze? Oya, nta kindi kintu tugiye gukora, ni ukumwemeza ukuntu amaso neza yapfuye. Yarangiye. Nakuzanye na rinete buriya zo Hey, wazizanye? ahita aza ureba. Aho ngaho wakoze nyine umuti. Agakoni karahendereka. Oya, karahenda, ariko ntacyo, buriya ndaba ndi hano mu rugo nyine kugira ngo Nta mbone. kibazo. Ubu si ibyo bintu biraza gukora muga? Birakora, humura. Mana we. Ko nyine amaso yiwe yageze ku rwego rwo hejuru hahandi, sinzi. So turakora iki? Mwana, ni ukubagwa nyine, nta kundi, turabyihangana. Ni ukumubaga. Muganga we. Cyangwa se ejo reka nzaze niteguye mushakire utunini, afite n'umuriro rega. Muga, amaso yanjye koko. Cya kibazo kirakomeye. Kumbaga. Kamuha amarinete, njyewe ejo azaza, sibyo? Kumbaga koko. Ejo azaza nguti nini, yenda wowe niwe azohereza cyane azohereza. Ningewe buza busaraza ari kuhabona. Okay, nta kibazo. Wowe icyo ugomba gukora, izi rinete ntizikamuvemo, bizaba bimufasha kugenda ububabare bukira bukira bukira, yenda ashobora Usize muzi zidatuma areba. Ni njye uri kuvura, si wowe. Umbwira rata ntuzambara uko ubyumva. Ewe, ko numva se ko nabyo biri kunkurura se? Nyine niko gukira nyine. Ko numva biri kunkurura. Niko gukira. Muga, none se kuko zizamvura batabaza amaso yanjye? Urandika na ya na da, usiga akanya wandike filimi, usiga akanya wandike TV. Ukimara gukora ibyo ngibyo, urahita ubona aka gafoto uri kureba muri iyi videwo ndi kukwereka. Ukimara kukabona, urahita ujya ahanditse videwo ukandeho. Numara gukandaho, urahita utangira kubona videwo ziri kugaragara kuri iyi channel.